Zamu w'ikipe ya Bugesera Aba, uyu nawe ekipe ya Rayon Sport ntisinziriye, irifuza kumuzana kugira ngo imwarinye nanone kuri Fall Ngagne, kugira ngo bafatanye mu busatirizi, baba ari babiri cyangwa mu gihe umwe atameze neza, kuko Fall Ngagne ntaramera neza, kuko amakuru aravuga yuko ubundi Fall Ngagne kugaruka kwe, nubwo yatangiye imyitozo, ariko azagaruka neza byibura mu kwezi kwa cyenda, rutahizamu w'ikipe ya Bugesera. Hanyuma undi nawe bisa nkaho biri no kurangira ni umukinnyi w'Umurundi ukinaga mu ikipe ya Polisi, Abedi Bigirimana. Bamwifuje inshuro nyinshi. Bamwifuje inshuro nyinshi, ariko uyu munsi bagenzi be banyuze mu ikipe ya Rayon Sport bose bahanyuze birabahira, harimo ba Karebu, harimo ba Chabarara, harimo abakinnyi benshi banyuze mu ikipe ya Rayon Sport. Bamugiriye inama, baramubwira bati: "Ubushize twakugiriye inama yo kunyura muri iyi kipe, ukurikira amafaranga, ariko saison yawe ntiyagenze neza." Ni ekipe igiye gusohoka, igiye kujya mu mikino nyafurika. Iyo kipe kwita ku by'amafaranga, kuko niyo iri mu bihe byiza amafaranga arizana. Wowe jya muri ino ekipe uyisinyire, hanyuma ikumurike. Nubwo ari amakipe ari kumwifuza mu gihugu cya Tanzania, ariko barifuza kubanza kuzamukira mu ikipe ya Rayon Sport. Ikibazo bari gupfa ko we yifuza umwaka umwe, Rayon Sport ikamuha imyaka 2. Arifuza miliyoni 20, akabaha umwaka umwe, Rayon Sport ikamukubita miliyoni 30 Imyaka 2. Ku myaka 2. Nicyo cyonyine kiri kubitinza, ariko ibindi bisa nkaho biri Ntabwo ari kurangira. bibi ariko. Ah, ntabwo yabihenzwe cyane. Kandi n'umukinnyi wayifashe. Mirongo Izo itatu miliyoni imyaka se buriya wagize ngo muri ba Sanana n'abandi bose ntizagendera? Ntizagendere wowe, kandi Abedi yaguterera match. Yagufasha. Si umukinnyi mubi. Yagufasha rwose. Wenda yamanuye urwego kubera ko Polisi numva nta pressure n'iki, ariko abafana Yazuka abafana kuri bamupushinga umufana, akongera akazamuka. Si twabonye Pichu agaruka muri APR, agatanga muri aya mezi 6 abakinnyi ntabakeneye neza? Cyane. Yego. Rwose ubwo rero akantu k'ibyo gahunda ari nuko zifashe. Sebwate ni rwose rudusorezaho ngo birimo biragorana. Birimo biragorana, kuko n'ikipe ya Polisi isa nkaho yatangiye kwinjira muri no deal, ariko kubera uno mutoza n'ubundi wa Rayon Sport yabanye nawe mu ikipe ya Mukura, nawe arifuza kuba yamuzana kugira ngo amufashe, ariko haracyarimo nabo impamvu z'amafaranga, bari kugenda bapfa amafaranga, ariko birashoboka ko ikipe ya Rayon Sport yamumwibikaho. Nicyo nagarukagaho, Rayon Sport ikintu kiri kuyifasha cyane, kuko ni ekipe n'ubundi igorwa n'ubushobozi, aho kuba ari ekipe izasohoka izakina imikino nyafurika, ari kimwe mu bintu biri Ariko nko kuyifasha. kuri Sebwato gusohoka ntacyo bimumariye nese imyaka afite, arasohoka ngo azamurwe nande? Ko ibyo bintu bibarwa n'umuntu ukiri mutoya. Uvuga ati ndasohoka njye kwimariketinga. Sebwato yageze akeneye amafaranga kuruta ibyo bintu bya success zo gusohoka. Yakiniye ndupa nese basohotse bakajya mu matsinda, Uganda yamuhamagara. Hari uwambwenge Bugande bazi ko ari umutoza w'abazamu. Yakiniye za Onduparaka kera Sebwato.